Iki Kigali ari danse. 70 years old man. Wabaye iki? Gusa ndararaye ko nabuze akazi. Ujya gushaka akana. Kandi se ndagakurayo? Aho wakuye kariya baguri kwasama ngo wabuze akazi, bagufashe iki? Reka nasame nyine. Abo kwasamira se baragufata? Apostle, we have this. Kwasama gusa ukarinda bwira. Wandangiye akazi. Nta hantu nzi hari akazi pe, nanjye akanjye nakabonye bigoye. Reka ntekereze ahantu. Tekereza rwose, ntabwo waba ukize. Tekereza kabisa, tekereza vuba se, dore uri kunyinza. Never show you anything. Giramo, reka mbanze ntekereze, cyangwa ubwe niba nta kazi ushaka nigendere. Ndagashaka boss wanjye, ndagashaka mabuja wanjye aka kanya kabisa. Tekereza kabisa. Ukora igifundi. Nayitaye wese mbaye ndayibuka wapi. Tekereza kandi kabisa. Uzi gutunda umucanga? Zanjye zose zaravunitse. Uzi ubwo ndamenya nkurangira akahe kazi? Tekereza kandi kabisa. Ikirezi se uragishobora basi? Ndagishobora gute se kandi igitiyo cyanjye cyaracitse? Basi ugufura imyenda? Ndayifura gute se kandi inzara zanjye zarashize? Ndabona nakurangira akahe kazi kandi inzara zarashize? Iki nicyo banzijije. Ni akazi rero wakora inzara zaravuyemo. Ahubwo hano uravuga gasozi. Kawapi. Ko guhinga se? Urahingutse kandi inzara zaravuyemo. Gusa ndabigenza nawe umuntu ari mfite basi n'ahantu uzi nakugaburira inzara, nanjye nakagira nakababera iyo mvuye umuzamu, nanjye nakazaza njya natakoze. Wajya uhiga se ko nazo zihiga? Ndahiga hehe se ko nahize? Ubu nahize akazi nakabuze. Nyine ujya kubaza imbwa aho zihiga, nawe ujyane nazo. Utakira mu bubwa. Wivugire kuri iyi mbwa. Reka reka, ndatandukanye kahise we, ubwo mbwira aba bantu niba ari abantu. Ntaho nzi usibye ko nzibona nazo zigenda gutya zikajya kurya aho zibibona. Sha, ndabona izuba ryabaye ryinshi, shyiraho n'icupa ry'amazi ndebe ko nakurangira. Iki? Icupa ry'amazi. Amazi bigenda ariko wajya iwanyu utayanyweye. Kanywe nzobya ko bizi se aho umuntu wose agiye n'amazi aba ashaka, ngo kuri aho n'amazi uranywa. Ndayibona wayanywa gusa. Shyira hano 10,000 njye kwigurira amazi. Iyo wabonye icupa ry'amazi rigura 10,000? Iwanyu. Ndabigwa ari uko nakabonye. Nutakabona? Nkabona nayo. Urambwira ko naba nataye umwanya wanjye mpagarara hano se ngo nje kukurangira akazi, ngo nurangiza ngo ukabure ngo nayimwe? Wahungukira vuba ukandangira. Umuntu umeze nk'ikizira. Narabukoraga ariko nabonye nta kivamo ndabureka. Hanze mfe kujya kukakuranga. Bose wawe umugabo arashaka akazi. Bwoko ki? Ngo akazi ako ari ko kose. None se njyewe urandebye ubona ndanga akazi? Ngiye ngarashaka. Ceceka we. Njye bakubwiye ko ndanga akazi, mwagiye mujya aho bakaranga. Ngoga turica icumi ryanjye ririyeho bariye. Gusubize njye kuko nta kazi ndanga, cyakora undebeyemo nk'15,000 nakakurangira da. 110 ririmo. Ndariguhane ubu ko abana bamajije no kuririra inyama, kuziguramo inyama bagateka bakanabijyana, ndarikura. Bara kumwikofu mpereza, urabona ntari guta umwanya, njye nkeneye kugenda, cyangwa umbwire niba ntabwo ushaka nigende, ureke kuntira. Urabona nta zindi gahunda nari mfite ngiyemo, kuramuzana amafaranga cyangwa umbwire nigende. Ntagira undangira akazi, dore ndi guta umwanya hano ngaha. Wowe mpereza amafaranga nanjye ndayabika mbere. Ndayaguhanye kuye, ubwira umukomisiyoneri niba ari n'umukomisiyoneri mugenzi wawe undangira akazi aho ugiye gukandagira ngo mazi. Ndakakurangira se wanyishyuye? Ndakakurangira wanyishyuye? Ndakakurangira ariko wandangiye ako kazi nanjye byumvikaneho. Ubwo njye kanigendere, mumvane mu bintu byayo niba udashaka kuzamura amafaranga se. Muko murangira akazi, iriya akazi kanjye kari. Wambwira gute se yahakwibwira ukijyana? Njye nari nkubwiye ngo umereze amafaranga tugende nkwereke ahantu hari akazi utangire ukora, none ibyo uri kumbwira. Wamundangiriye akazi. Nagera kure k'umufuka nyine ampereze mu nkamurangire, none se njye bababwiye ko nkorera ubuntu? Ndi umurozi? Mpereza amafaranga, waguhaye 10 ngo njye nkamurangire ku buntu. Azajya arama 15 mpite nkamurangira. Siko se bimeze? Kora ku mufuka umpereze rero. Wayashyizemo se? Ahubwo umwana namuhaye 10 y'iryo nari mfite, none nawe uri kunyaka irindi, ntaryo muri gabane. Gihugu rero mugumye ni kumugumya kuntu inzu urigendera. Mwaka iryo 10 urimpereze, ibindi 5 uzabima waheba. Ndetse rya 10 naguhaye, ibindi 5 nzabiguha uko nahembwe. Birumvikana. Ibindi bariyo urabinyishyura, nongere mbihaye babirye. Nanjye akazi isura kandangira kugira bigende neza, babaza icyo bazize. Ni ahantu uzi haba akazi. Bakamenya nk'ukuye amenyo ta yayakura yose. Ku munsi uteramo angahe? Ushobora kubimenya ari uko nyakuye da. Ngahe kure? Nimwe ushaka. Njye nayo mfite. Sura uko nkubise indi nkumi sha, itonde. Uyu muzimu. Papaturo, twumvikane iby'akazi karahari nta nakakwereka. He's out!